Umurage TV. Muraho neza abakunzi bacu ba radio na televiziyo yacu Umurage TV. Turabiyegereje uyu mwanya muzi neza ko turi imuhira kwitsina. Aho twese tuvuka mwese muvuka murabizi neza ko ariho tubabereye tubazana ibiganiro byiza bitandukanye by'abasaza bacu by'ingeri zitandukanye kuko muza mubikurikirana. Uyu munsi rero turi kumwe n'umwami wacu Chef Semahoro n'umwe ndagira ngo mubabwire uko mumuzi twigeze no kugana nawe kandi ku Murage TV. Tubabwira ko Chef Semahoro yanyazwe inka 600 ariko ijambo yatubwiye yaratubwiye ngo aganire amahoro kugeza ubu. Ubwo niwe tugiye kubabwira rero tugiye kuganira mwamaze kumubona muri kamera zacu Chef Semahoro. Hanyuma uyu ni umunotable umwe mu banotable b'imurenge bakomeye ni uhagarariye abandi kubera ibikorwa by'ubuzi ndashikirwa agenda akora kubera ibikorwa byo kurwanira amahoro mu karere ka Haut Plateau. Ni ukuvuga uyu ni umugabo w'indashikirwa mu bikorwa agenda akora. Chef Semahoro, turaza kwinjira mu bikorwa by'ishyaka akora cyane cyane muri iki gihe cy'intambara muri imyaka 6 tugize mu ntambara. Chef Semahoro yakoze ibikorwa bitokora buri muntu. Hari amadelegasiyo n'amadelegasiyo babonanye yagiye aje za Bukavu n'ahandi na za Kinshasa kubera impamvu zo gushaka umutekano w'abaturage. Reka tutabatindiye twamaze kubabwira kuko ari Chef Semahoro ntasubira kwivuga. Reka tumuhe ikaze. Ikaze Chef. Yego. Hanyuma ndagira ngo tukubaze uyu munsi akarere kabyutse gute, akarere kiriwe gute, turabona kwinjira mu bundi buzima busanzwe. Sawa, turashimye bwana journaliste. Akarere kabyutse neza, twari twarazindutse tuzindukira kuri Goma ariko twarazindukurutse tunyura za Bukavu turaza dushika hano Minembwe. Twasanze akarere gafite amahoro cyane, abaturage bafite amahoro, abantu bose bafite amahoro, nta kibazo nasanze habe na kimwe, ibintu byose bimeze neza. Uvuze ko wari warazindutse, waje ryari? Naje na kabiri, naje n'indege ya Monisco ariko nasanze ari amahoro muri kano karere. Ibintu byose bimeze neza, abaturage bameze neza, leta yacu imeze neza, abantu bose bameze neza, nta kibazo dufite muri kano karere, abantu bose leta zose tumeze neza, nta kibazo dufite. Urakoze cyane Chef Semahoro. Ndagira ngo ubu ngubu wamaze kwakira amakuru y'abantu benshi, abanotabure b'uturere dutandukanye mwagiye mubonana, ndetse wenda n'amakuru ya Mikenge, amakuru ya Rurambo, amakuru ya Bibogobogo, ubu wamaze kuyamenya ko akarere kose gahumeka. Bikurikirana n'abantu bose twavuganye, twabaye mu nama n'abashefu baza kunakira. Abantu bose batanze raporo kuko nta kibazo bafite, bafite amahoro muri kano karere. Yego, nta kibazo dufite, ibintu byose bimeze neza. Yego, tuvugana n'abanyamikenke nabo bambwiye ngo nta kibazo bafite, ibintu byose na za Kamombo bameze neza, kugeza na Bijombo ubu nta kibazo bafite. Tumeze neza. Murakoze cyane Chef. Ndagira ngo dukomeze ikiganiro. Uvuze ko wari warazindutse, ese uruzinduko wari waragiyemo uvuze kuri Goma, niba atari ibanga ndagira ngo watubwire uruzinduko kuko abantu benshi bari mu kuzinduka hakaviramo no kubunga bava muri iki gihugu. Oya, sawa, ugize neza bwana journaliste. Nari narazindutse ariko nagiye kuzinduka mpamagara abaturage abashefu bose ndabasezera, inzego zose za leta ndazisezera, nta kibazo. Nari ngiye ku rubanza rw'ubukwe rw'umwana, gushyingira umwana, ariko namaze kumushyingira ndagaruka, kandi ukampagaritse gusa ni Bukavu duhaye tuvugira indege y'abaturage. N'ubu turacyari ko tubikurikirana, nabonanye n'abayobozi bose, nabonanye na guverineri, tubonana na minisitiri wa interiyeri, tubonana na ba generali, tuvuga kuko bagomba kureka indege ikaza igwa Minembwe, kubera kuko abaturage nta yindi nzira bafite. Tugize imyaka 5-6 abantu batanyura ibarabara Fizi, Baraka, Uvira, iryo jambo ntari hari, ariko twari dufite inzira yo kunyura ku ndege. None iyo ndege
nayo yari yabaye nkigira ikibazo bayihagarika ariko twarabisabishije barabitwemerera kuko bazabikora n'ubu nyine nicyo twadeye duhagazeho ibukavu ibyo nabyo batwemereye ko bazabikora yego murakoze cyane hanyuma ndagira ngo reka tubaze ku buzima bw'igihugu iyi myaka itandatu Chef Semaho hari ibikorwa mwagaragayemo bikomeye zo kuvugira igihugu by'ubwitange kandi mu bigaragara muri mu bantu bari baranyazwe ibintu byanyu bigasenyuka imihana igatwikwa ibindi bikabikangirika ariko muhitamo kugwanira amahoro mwagiye mubona n'amadelegasiyo atandukanye twebwe tutazi tutobasha kugusobanura ubu ngubu murabona ya madelegasiyo yose mwagiye mugeramo zanze zose mwagiye mubonana murabona hari umusaruro byatanze sawa turagushimiye bwana journaliste none twihanganiye twagize ikibazo cy'intambara yaraduteye yasenye igihugu yanyazinka abantu barapfuye ariko nanone turavuga ngo reka dushakisha amahoro yo kuvuga ngo akarere tukagumemo none ubu nyine byagize umusaruro abantu bose bamaze gutaha mu mihana n'iyindi yari bari batarashikamwo ubu twizeye kuko bahe bayitahamo ubu nyine ubwo ngarutse nasanze abantu bahe basubirayo mu mihana yose abantu ko barasubirayo tubona byaratanze umusaruro kandi kindi twokongeraho twebwe ijambo ryokize igihugu ni ukubabarirana tugahura tukareka kuvuga ngo twese tuzane ijambo ry'itsinde itsinde riza ritsinda urugo nitwe tuzizanira amahoro twenyine twe twenyine nitwe tuzashaka amahoro akarere kacu tukakubaka ariko tutayashatse hano baciye umugani baravuga ngo ngakimihana kaza kazi imvura ihise ariko twebwe bari kuvuga abona abategereje abandi kazi imvura ihise ariko twebwe twe twenyine nitwe tugomba gukora akazi ko gushaka amahoro tukubaka akarere kacu tukakiyubakira twenyine kandi tugashaka ijambo ryo kubabarira tugashaka ijambo ryo guhuza ubumwe nibwo buzabwubaka igihugu ariko hatari ubumwe igihugu nticyo kubakwa kandi ijambo ririho titwovuga ngo tuzatega ngo abandi aribo baza kutwubakira oya twe twenyine nitwe tuziyubakira twubaka akarere kacu tukagire amahoro kandi dushake ukuntu twuhuza n'abantu bose n'ijambo ry'imana rizavuga ngo nimubane n'abantu bose amahoro ari abagome nabo tubashakishe baze turebe ukuntu twubana amahoro ariko niba tugize isi ibyo ngibyo ntitwokubaka kandi uko bamwe batekereza siko abo ntabo kubaka ubu tuzi kuko hari abantu bari mu kwanga amahoro ariko twebwe twese tugomba gushaka amahoro uko niko twatekereje kandi n'ubu bifite umusaruro tumaze kubona umusaruro kuko bizatuzanira amahoro muri kano karere yego hari ijambo wari uvuze ngo abategereza abandi ntacyo bazabagezaho iryo jambo rishatse kuvuga ko ariya madelegasiyo yose yageze hano ntagakiza mwayabonyemo ese ariya madelegasiyo mu gihe mwaganiraga harabumwagiyemo arangana gute amadelegasiyo yageze muri iki gihugu amadelegasiyo yageze muri iki gihugu nayo mwabashe kubonana twabonye amadelegasiyo habanje kuza ba adiminisiteri b'ibihugu teritwari y'umwenga n'iy'ifizi bahurira hano abo bantu ntacyo twakuyemo haza ba guverineri abo bantu twaricaranye ntacyo byavuyemo haza inzego za gisirikare abo bantu bose ntacyo byavuyemo haza delegasiyo ya perezida ya guverinoma ya kongo ivuye Kinshasa abo bantu bose hajemo n'idelegasiyo ya perezida ariko nta mahoro turaguma turapfa turaguma turanyagwa turaguma turasamburirwa nta mahoro yazanye kugeza aho ku nzego zo hejuru zose ba shefu deta majoro ba kongo bageze hano na minisitiri wa defanse bose bageze ariko ibyo bintu nta mahoro byazanye aho kugeza aho nasiyo zini yaje sekeretari jenerali wa nasiyo zini yageze hano ambasade wa amerika yageze hano umukuru wa monisiko muri kongo
twaricaranye hano tubabwira ibibazo ariko ntibyakemutse ariko dutekereza kuko twenyine tugomba gushakisha amahoro tubona amadelegasiyo y'amaoneje yaraje nariko tusanga babifitemo inyungu zabo gusaba kuri ki abantu duhure dushakishe abantu tugomba guhura twiyubakira akarere kacu turebe ukuntu akarere kacu kozana amahoro muri kano karere yego hanyuma kuko warubivuze ese moko yose atuye muri kano karere ko mwamaze kubona ko ari mwe mugomba kuzana amahoro muri kano karere ese abandi andi moko mwagiranaga ibibazo abapurero ababembe abanyintu bano muha mu Rwanda ese baravyumva haruko muvugana nabo kugira ngo mwese mushaka amahoro hamwe kubera kuko baravyumva ariko twebwe ntitubatera nibo bazabaza gutera ariko nabo bamaze kubimenya kuko harimo bamwe bakunza amahoro abandi nabo bakanga ariko nico turi mu guhatira tubabwira ngo nibagende bahure nibamara guhura bonyine baze duhure twebwe nta kibazo dufite baze twicarane tuganire nta kibazo twebwe ntituza tujya kubatera nta kintu na kimwe ariko baze duhure tuganire intambara ishire dusubire twanje twubake tworore duhinge ubutaka burahari nimba twaranyazwe inka ariko ubutaka bwarasigaye ubutaka buzabyara inka buzabyara imyaka imirima buzobyara n'amazu dusubire twanje dutunge dusure kandi twanje tubyare twororoke tubeho ariko kuko turangije ikibazo cy'intambara Chef Semahoro ejo bundi ushika hari ikiriyo cyabaye mu karere ka Runundu wakibayemo wahumurije abaturage kandi waramukije abaturage tubona barakwishimiye ese twagize amatsiko natwe yo kumenya iriya wari wazindukiye ese iriya bakwakiriye gute bakubonye gute wabonaga bakwakira gute sawa turashimye bwana journaliste banakiriye neza cyane ibikorwa dukora zarivugije bigeriri ku isi hose nabo barabibonye yego hari abakuru ba leta barabizi abaturage b'abanyamurenge barabizi abaturage ba yamoko nabo barabizi kubera kuko barebanishimira cyane kandi bakandavutsa bankunze ni wewe ushaka amahoro hano muri Sud Kivu muri au plateau numva baranishimiye azogushyiramo urwego rw'igihugu cya Congo ngeze hariya ku kiriyo nabonye abaturage bahaguruka baza abaturage barishimye cyane ni ukuri babwira kuko dukora umurimo ufite umuhamagaro ufite n'umusaruro dukora umurimo ufite umuhamagaro umuntu yakoze umurimo atawugirira umuhamagaro uzi umufana kandi ukamunanira kandi uzi umwitanga imbere iyo adari umuhamagaro azagenda ahura n'amakari ibintu bigenda bimunaniza ariko ufite umuhamagaro ibintu bigenda bitazuka imbere yawe haba hari ikintu kigushoreye kigenda gitazura ibiri imbere ni nka kujya kuri mu mwuka kandi abantu bakabyumva nabo bibwiye barabyumva ibyo tubabwiye nta muntu utabyumva umuntu wese arabyumva kandi tuba tubifitiye na vocation biba biri mu mutima kandi twumva turabikunze ni nacyo cyatumye turi mu kuzinduka tukazindukuruka vuba vuba tidutinde ngo abantu bavuge ngo wa mugabo waza kuvuga ya magambo ko yaheze oya tukendera gutaha vuba vuba tugasanga n'abaturage erega nibo duhagarariye hano muri kano karere yego urangiza ubukwe bw'umwana nti wabashe kubona umwanya wo kugira ngo wisanzure ubanze uramukanye ugere mu bihugu byegeranye ugende uramutse abavandimwe nta muntu ndarangije ubukwe nama ntaha nageze amayinga abiri ayandi nayo amaze ibukavu nkurikirana ikibazo cy'indege cy'abaturage nabo barakinemerera ko bazagikora ni ibyo ngibyo gusa byantindishije ibukavu ariko jewe ngomba gutaha maze guca urubanza tabindi ngomba kugenda ndamukanya guhagararira mu karere gafite ibibazo tukaza tuguma kureba uko twicara turi kumwe n'abaturage abaturage ntibagateshuke ntibakagira ibyo bokora abantu biri hepfo mu mushasha ariko batunzaga n'amamodoka nta muntu uba waragize igitekerezo cyo kugurira akamodoka basi shefu ntawe akamodoka ko ahungurira akamodoka ariko nanje zishakira njenyine urabona kuko nubwo twanyazwe ariko twari twaratanze nari narafashije abantu nabo abagira neza nabo bari kuvuga bati tuzogufasha nabo abo nafashije nabo bariko baramfasha zagura
iyo nzoca iyo nzobona yo nyine nzayigura njewe nje nyine yego urakoze iyo kuba hano harugo ndagira ngo ubwire abantu twebwe bari ino ko turango tubaza makuru yiriye ese abantu ushitiriya byazaga kukubaza makuru y'ubuzima bw'igihugu na ya makuru babwiraga hari abantu benshi wenda bashobora kuba bari iriya bafite makuru atari atarayukuri ya karere ni gute byari bimeze bazaga kumbaza makuru nkababwira ngo ni batahe narababwiye ngo batahe igihugu cyarakize igihugu cyarakize ubukera twanje korora muzarebe n'inka muri mukubona ziri mu bihugu inka zimeze neza ubu ngubu tumeze neza inka ko baratunga ubu twarahinze abantu bafite ibyo kurya tumeze neza abantu ko barubaka nibwo nababwiye ngo ni mutahe mutahe muri gakondo abantu muri iriya mugende mutahe kandi nashizeho n'ijambo ryo kuvuga ngo abasaza nibagende batahe ari abasaza bose nagiye ndabasura siga mfashize rekomandasiyo ivuga ngo ngiye kubwira n'abana babo base na basekuru babazane hano ariho bazoshingurwa muri gakondo ntacyo bahe bakora n'iriya bari ntacyo bahe bakora ariko abasaza bose batahe bazi muhira n'abandi bose bazi gukora erigino niho hari imirimo bazokora hano hariho imirimo cyane hari umusaruro intambara nizishira ariko hano hari umusaruro mwinshi cyane abantu bose bafite ubwenge hariho bazohabyaza umusaruro icyo kintu narakivuziriye ngo abantu batate hari ijambo uzukoresha hano ubwira abaturage bahano ngo iyi niyo Amerika yacu igihe najya warabibabwiri narababwiye ngo iyi niyo Amerika yacu ko mwashokereye muja muri Amerika ariko Amerika yacu iri hano abantu bakunze Kenya ndababwira ngo Kenya yacu ni hano none mugende mutahe muri Amerika yacu ni hano muri Kenya ni hano hano ni igihugu gifite umuyaga mwiza abantu bari mu kugenda umuyaga ukabahumekera neza abantu bakagenda bakagorora amaguru ariko nagiye gusanga sangiriye hari ikiba umuntu nukwirwa yicaye mu nzu akicara rikarenga akicara rikarenga akicara rikarenga ariko hano hano umuntu karazerera ukazugenda n'amaguru ukagenda birya nabyo byongerera ubuzima kugenda n'amaguru ukagenda umuyaga uhaye uguhuha uriya muyaga urimo ubuzima ririya zuba ugenda aho ririmo ubuzima environment yacu iracameze neza aho ibiriya biti bihumeka tugenda tunyuramwo biriya biduhumekera umwuka w'ubuzima wo gufasha abaturage uko niko bimeze Chef Semahoro uvuza amagambo meza cyane abwira abadukurikiye bose cyane cyane imvukira z'umurenge ndagira ngo tugana ku musozo sinzi ubutumwa wabo bafitiye kure weri isaha turi kuganira ubwo butumwa uhereye wabonye iriya uvuye uburyo hubatse hateye imbere ni gute afite itandukanye na hano n'iki gisabwa hano kugira ngo naho hateye imbere kandi nuko abantu bogaruka mu gihugu tugafatikanya twese tukagira ubumwe baze dufatikanye twubaka igihugu cyacu icyo nicyo kimwe ikindi ishyiraho rekomanda ni ukwanga amakuru y'ibihuha amakuru y'ibihuha niyazasambura igihugu ayo makuru nayo turayiyamye bagomba kuza bavuga amakuru y'ukuri ayo makuru nayo bagomba kuyitondera aca kumbuga ayo ngayo niyazasenya igihugu ayo nibareka amakuru azaza avuga abegereye mu gihugu aribo bayavuga ariko amakuru yo guca kumbuga ayo ngayo ari mu gusenya igihugu akarere iryo jambo niko bigenda ukaba wabwira abantu bariya baririya kuza kubaka igihugu babwiye ngo ni batahe baze kubaka igihugu kandi bahumure uko nta mwanya wo kuva mu gihugu kihari warashize bagende icyo mbabwiye bahumure kandi bareka amashaka bagende kera umwanya wo kuva mu gihugu warashize abazana ibikorwa bazabizana nibaze bubaka akarere kacu igihugu twaracubatse tarindi ijambo baze bateze n'igihugu imbere erega abasore nibo bazabubaka igihugu baze bubake bakora amaendereyo baze badandaze ibintu byose ko biragenda bicamwo kandi uko byari bimeze niko bigiye gutangira kandi ijambo ry'abaturage baha ushobora kuvuga ku baturage bahano bagumye mu gihugu byo niriye abaturage bahano wana journaliste twarabashimiye bashize umugayo narababwiye ngo abaturage bose bagumye mu gihugu bashize umugayo
kandi bari mu gukora ikintu cyiza cy'indashikira ya dufite ikiriyo ndabivuga mu kiriyo kababwira ko bashize umugayo uzubivuga turabahamye bashize umugayo barafashanya nubwo turafashanya tuzadutanga ibintu tugafasha abantu nta kibazo bakifite ahasigaye tugomba tubwira bariya abantu bagenda bazana amacakubiri bayareke umwanya w'amacakubiri warashize ahasigaye bagende bashaka ukuntu umuntu wese abana n'undi amahoro umuntu wese abane n'undi amahoro umuntu wese tugende tube umuntu umwe umuntu wese tugende dufatikanye ikintu cyo kubaka mureke amagambo yo kuvuga umuntu azagira agakorwa akora abantu bavuge ngo dore naka yakozaka undi yakozaka undi yakozaka duhuze bya bikorwa bizubaka akarere ariko amajambo yo kuvuga ayo majambo yo kuvuga gusa tuyakuremo umwanya w'amagambo yo kuvuga gusa y'imfabusha yarashize tugomba kuvuga tugomba kugira ibikorwa dukora nibyo biza byerekana bakavuga ngo dore igikorwa naka yakoze dore igikorwa naka yakoze ariko icyo twifuriza abantu bose ni amahoro amahoro niyo azayubaka igihugu ni nayo umwami Yesu yavuze yaravuze ngo nimuhumure basigiye amahoro kandi amahoro ntanga sinkayabisibaza batanga mushakisha ayo mahoro umwami Yesu yadusigiye niyo azotwubakira kano karere ahandi dukure ubugome mu mutima dukuremo ubugome buvemo butuve mu mitima ubwo bugome niho tuzubaka agaho tiyagira umuntu uzoza wanga uwundi undi ngo yanga uwundi oya dushaka ikintu cy'urukundo urukundo nicyo kizacyubaka igihugu dusomye mu ijambo ry'abakorinto byaravuze ngo nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko ndafite urukundo ngo mbasa n'icyuma kirenga bakubitaho kikarenga kitagira icyo gikora ariko dushaka urukundo umuntu wese nakunde mugenzi we kugira ngo turebe uko twubaho kandi tukubaka kare dushimiye abantu bose umuntu wese wagize inkunga yo kubaka kano karere turamushimiye tukaba tubashimiye tuvuga ngo tugire amahoro muri kano karere twe twenyine amahoro tuzabashaka urakoze mwana journaliste nitwa shefu Semahoro Karaha userukira abantu tabure muri o plateau na moye plateau Fizi Itombwe Uvira Rambo abo bantu bose nitwe tubaserukira dushakisha iby'amahoro urakoze murakoze cyane sesema Umurage TV.